Imana ikugire neza ni Pastor Janvier muri kumwe nawe mu kiganiro Dynamis. Twaje rero kugira ngo tubabwire inkuru nziza immediately duhise tujya mu ijambo ry'Imana kugira ngo tucunguze uburyo mwete kuko amasaha abayihuta cyane ibihe biba byirukanka. Rero ndagira ngo nugira ubwoba ntuterwa ubwoba nibiri kubaho, ahubwo umenye ko ari igihe cyo kugira ngo nyine byahanuwe bigende bisohora. Iyo bisohoye rero twebwe nk'abera itorero ry'Imana ntabwo tugira ubwoba, ahubwo tumenya ko nyine Yesu yegereje kugaruka araza. Duhora tubivuga, duhora tubibwira abantu, tukabwira abantu bakizwa hakiri kare, bakizwa inzira z'ikigendwa, bihane, bakira umwami Yesu. Tubwira ko Yesu agiye kugaruka. Ya ibyo byose rero tuba tuvuga ni ukuri, kandi ukuri kuzagenda kwivugira n'ubundi. Kandi tubabwire ko iyo bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu birimo biraza, of course biraza, bimwe bikavaho hakaza n'ibindi. Ugomba kwitegura rero guhora ukenyeye, kandi amatabaza yawe agahora yaka. Okay, ntabwo babuhari rero, ndizera ko umeze neza, huri uri kutwumva. Imana ikugirire neza mu izina rya Yesu. Reka rero dusenge Imana, dutangire twinjire mu ijambo ry'Imana. Imana iwaho umugisha bari kunyereka ko turi kumwe nabo. Imana ibagire neza cyane. Right, reka dusenge. Mana Data wa twese mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye kubwo ijambo ryawe tujye kumva, uganire n'imitima yacu. Mwuka wera ubane natwe, kuko niwe ubasha kwigisha abantu. Ijambo ryawe riravuga ngo abantu bose bazigishwa n'Uwiteka. Mwuka wera rero uri hano kutwigisha no kudukangura no kutubwira yose mu izina rya Yesu. Rero turasenze ngo ukuboko kwawe kwiza kubane natwe, ntabarije ubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro muri iki gitondo cishijwe bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru. Izina ryawe rihabwe icyubahiro Data wa twese mu izina rya Yesu. Amen. Imana iwe umugisha. Reka turambure Bibiliya zacu, cyangwa se niba utagendanya Bibiliya ukaba uri mu modoka cyangwa uri ku kazi, hariho hose waba uri, ushobora gufata telefone yawe tukarambura muri Matayo ibice byawo 24. Ndasoma turavuga kuri icyo gice, niho turi buvuge, turi guhanire, turi buganire. Havuga ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Tugiye kuganira kandi uraza gukuramo ibyawe kandi biragufasha. Ndaza no gusengera abantu mu izina rya Yesu. Turaza kubasengera kandi muragubwa neza. Ni ibyerekeye kurimbuka kwa Yesu Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Bibiliya iravuga ngo Yesu arasohoka mu rusengero akigenda, abigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati, nimureba ibi byose, ndabwira ukuri yuko ahatazasigira ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza bari biherereye baramubaza bati, tubwira ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni kihe? Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo, bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara n'imuhazi intambara, mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Ubwo nibwo bazabagambanira mu mabaswe, ndetse bazabica muzango n'amahanga yose bahora izina ryanjye. Nibwo benshi bazasubira inyuma, bazagambanira na bangane n'abahanuzi b'inyoma, bazaduka bayobye benshi, maze kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja, ariko wihangana akageza imperuka ni uzakizwa. Imana ishimwe cyane. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Aya ni amagambo menshi na wenda dushobora kutayasoma ngo tuyarangize, ariko ibi ni ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Murabizi ko igihe kimwe Yesu yari ari gutembera ari kugenda Yerusalemu, ariko i Yerusalemu ntibamenya ko bagenderewe, ararahira araharirira avuga ati, mu rwayo Yerusalemu wica abahanuzi ugira gute, ntaguzi ko wagenderewe, igihe cyo kugenderwamo cyawe ntiwakimenye. Arawurira kuko yarabizi what is going on, yarazi ko imbere hari ibintu bigiye kuzaba bizababaza. Hanyuma rero igihe cyarageze, murabizi nk'uko yabihanuye. Iki gihe rero bageze kuri Yerusalemu baratangara, arababwira ati, i Yerusalemu murareba ntabwo rizasigara rigeretse kurindi. Ababwira iryo jambo
ntago babashaga kubyumva nti babashaga kubisobanukirwa kuberako babonaga ari urusengero rukomeye cyane rukomeye kandi yarigishije aravuga ngo igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga data bagomba kumusengera mu kuri bakamusengera mu mwuka kuko be nabo ngabo ni bo data ashaka ko bamusenga ibyo rero arimo arabivuga abantu yararimo aravuga ko inyubako abantu biringiye bashobora kuza bidashobora gukomeza kugenda kwa kundi ya abantu bashobora kwiringira inyubako bakiringira bati turasengera mu rusengero n'ibiki murabona ko uyu munsi wa none sengero zirahagaze ntabwo abantu bari gusenga nibyo rero Yesu yavuze ati igihe kiragira igihe kizagira ubwo abantu basenga data bamusengera mu kuri no mu mwuka kandi reka nkubwire urusengero rwa mbere ni umutima wawe wowe ubwawe uri urusengero rw'Imana niyo mpamvu biri ivuga ngo usenge urusengero rw'Imana nayo izamusenya iyo ugirira umubiri wawe nabi iyo ukoresha ibyo gukiranirwa urimo urasenya urusengero rw'Imana kuko wowe uri a temple of God uri urusengero rw'Imana niyo mpamvu rero naga abantu hari igihe ibyo gusengera mu nyubako bigomba guhagarara kuko Yesu ibyo yagiye abivuga aravuga ati ntabwo ari igihe abantu bazaba batagisengera kuri uyu musozi ahubwo bazaba basengera mu kuri basengera no mu mwuka iki ni igihe cyo kugira ngo rero umuntu agumane n'Imana ye umuntu ahagararane n'Imana ye ahamagara Imana ye yizera Imana ye iki ni igihe utari guhura n'umushumba kugira ngo akubwirize ntabwo uri kubwira ariko biriravuga ngo icyo gihe abantu bazigishwa n'Uwiteka ni igihe cyo kugira ngo wigishwe n'Uwiteka fata Bibiliya usome senga ugire gute yes ibi ngibi ni ibintu bitoya cyane birarangira vuba cyane ariko hari n'ibindi bizagenda biza by'ingutu bikomeye niyo mpamvu tubwira isi yose tubwira abantu tubwira ngo mumenye ko Yesu agiye kugaruka ibi nta kindi bikora ibi birimo birategura umuntu bibwira isi bibwira abanyarwanda bibwira abantu bose abakomeye n'aboroheje ngo bamenye ko Yesu azaza Yesu agiye kuza none se ubu ibintu byose akenshi wenda nko mu bihugu byo hanze n'ubucuruzi bwarahagaze n'amabanki yarahagaze at least twebwe turabasha no na business mbonye zikora ntabwo naherukaga mu mujyi cyane hari hashize nk'iminsi itatu ariko mbonye movement ziracyari movement ambutiyaje ziracyari ambutiyaje so mbese muri makeya ariko ahandi barafunze buri kintu cyose isi yose babandi bakomeye babandi b'abanyabwenge ubu nabo bahagayitse umutima ibyo byose rero ndagira ngo mbabwire ko Imana ishaka kwigisha icy'abantu Imana irereka abantu ko igihe kimwe ibintu byose bizahagarara Yesu akaboneka ku bicu abantu batihanye abantu batamwemeye bazatangira kwihisha bazatangira kugira ubwoba niyo mpamvu tubabwira tubakangura mwebwe mwese abatwumva mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi mukizwe ku gato no ku kanini mwegere Imana mushaka Imana inzira zikigendwa yes ubu ngubu Imana iracyatanze opportunity ibi ni ugukangura yewe usinzire kanga ukuzuke Kristo abone uko akumurikira ibi twaragiye tubivuga ibirira bivuga n'ibindi twarabivuze n'ibindi bizaba n'ibiki byose Imana itanga map ya buri kintu cyose kandi ikatanga icyo nyikundira gusa itanga n'igisubizo cya buri kibazo cyose nagira ngo rero mbabwire ngo ibi birajyana ku iherezo yicaye ku musozi wa Elayono abigishwa baza bari bati tubwire ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe Yesu arababwira ati iby'ibimenyetso arababwira ati mwirinde hatagira umuntu bayobya kuko aba bayobya bazaza abantu benshi bazaza ngo biyita Kristo bazaza biyita izina ryanjye hari ahantu yigeze Yesu abwira abantu arababwira ati muri kwanga kunyumva abwira abafarisayo n'abasadukayo n'abandi bari baraho ngaho ati naje mbabwira iby'ubwami mwanga kunyumva ariko hari undi uzaza inyuma yanjye uwo nguwo kandi niwe muzumva ni ukuvuga ngo nyuma ya Yesu hari abandi bantu baje hari abandi bantu biyitiriraga Yesu baje ya hari abandi bantu biyitiriraga izina rye bagiye baza n'abandi bazakomeza baza n'uyu munsi wa none hari abandi bantu bitwikira izina rye bagakora ibitangaza ariko atarabe kuko Yesu yaravuze ati abanje muzabamenyera ku mbuto zabo ibyo byose birabaho noneho rero niyo mpamvu yababwiye ati mwirinde mu byo mukora byose mwirinde hatazagira ikintu cyabayobya kandi ntimukuke umutima ibyo nabyo yarabivuze yababwira ati ntimugire ubwoba ntimutinye mubona ibyo bibaye ahubwo muzakomere iki gihe turimo rero si icy'ubwoba si cyo kugira ubwoba nicyo of course kwi protectinga ariko unasenga
ibyo ngibyo sava ariko si giye cyo gutitira ngo ugire ubwoba wumve ko birangiye biri ravuga ngo uhereye none ahirwa bapfa bapfira mu mwami yes ese ubundi rupfuruje rwagusanga uri hehe hahirwa bapfa bapfiriye mu mwami kuko baba bagiye kuruhuka ariko se abadapfiriye mu mwami baba bagiye hehe abatazi Kristo abatazi Yesu baba bagiye hehe nyabuneka tubabwira ngo iki gihe kirimo kiradukangura bibiliya iravuga ngo Yesu arababwira ngo mwirinde hatagira umuntu bayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ninge Kristo bazayobya benshi muzumva iby'intambara intambara murazizi zabayeho n'izindi ziracyari kubaho nimuwazi intambara mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura ibyo bibiliya iravuze ngo ntibizabura kubaho uwo ni Yesu uri kubivuga ati mwirinde mudahagarika umutima kuko ibyo ntibizabura kubaho ariko imperuka izaba itaraza ishyanga rizatera irindi ishyanga bwami buzatera ubundi bwami hazabaho inzara n'ibishyitsi inzara zizabaho n'ibishyitsi hamwe na hamwe ni hamwe na hamwe Imana ishimwe ni hamwe na hamwe bamwe bazaba bameze neza abandi of course barira ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa ubwo nibwo bazabagambanira none ahita agera kuri babandi bamukurikiye arabwira ngo namwe muzagambanirwa ndetse bazanabica muza hamwe yaranavuze ngo bazibwira ko bakoreye Imana umurimo ngo muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye ibyo byarageze ku gihe cy'intumwa of course barabishe barabasirotinza abandi babacereza inyira abandi abandi babicisha inkota n'ibiki byose noneho ngo nibwo benshi bazasubira inyuma hari igihe abantu babona ibintu bikomeye akaba aribwo basubira inyuma ariko ni igihe cyo gukomera kwa bazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutware ngo bazagambanirana bangane ibyo mwarabibonye ko abantu baragambanirana ugambanirwa n'uwo musengana uwo muvukana iki umunyarwanda mugenzi wawe uwo muvindi imwe mbese ibyo byose abwo mukorana akakugambanira ibyo byose ni ibintu twagiye tubona byagiye bibaho kandi bikibaho n'abahanuzi benshi b'inyuma bazaduka bayobye benshi abahanuzi b'ibinyoma uyu munsi wa none barahari icyo Yesu yavuze arababwira ati muzabamenyera ku mbuto zabo n'uyu munsi wa none tujya duhamagarwa n'abantu ati njyewe rwose ejo bundi barantuburiye baramanuriye gutya na gutya ngo re ntanga amafaranga rere ibintu nk'ibyo ibyo byose biraba abahanuzi b'ibinyoma barahari kandi ntibagira isura zabo ahubwo imikorere yabo nutamenya ijambo ry'Imana ngo wige ijambo ry'Imana ntabwo uzabivumbura ntuzamenya ngo uyu n'uyu Yesu yaravuze muza hari ikimenyetso kibaranga muzabamenyera ku mbuto zabo iyo umuntu aje akakwiga akaguhanura akakurondora Yesu yagukurondoye yaguhanura ibintu biri byo nibyo ariko nyuma ati reka turyamane ubu ni umuhanuzi w'ibinyoma reka nkubwire umwuka wa Satani nawe urarondora umwuka wa Satani nawe umenya ibizaba ibyo si gitangaza gitangaza si ubuhanuzi igitangaza nuko umuntu yera imbuto zikwiriye abihari igitangaza nuko ibyo umuntu avuga biri mu ijambo ry'Imana ari byo akora icyo nicyo gikiba gikenewe naho aho uzabona umuntu ibyo avuga atari byo akora uzamenye ko ari umuhanuzi w'inyoma ibyo avuga si byo akora si byo agenderamo uzamenye ko uwo ari umuhanuzi w'inyoma niba abahanuzi b'inyoma barahari ibyo ni ibintu bisanzwe abantu barabizi niba usoma ijambo ry'Imana kandi ukamenya ijambo ry'Imana uzabimenya kandi uzabicunga uzabisobanukirwa ariko ngo wihangane akageza imperuka niwe uzakizwa hahirwa uwihangana akageza imperuka ugomba kwihangana ukageza imperuka ibyo byose ukabicamo tuzabicamo kuko uburinzi bw'Imana buri kuri twe Imana izaturinda Bibiliya iravuga ngo igiteye ubwoba cyane nijoro ntikizagutinyisha umwambi ugenda ku manywa ntuzakugeraho ndetse mu gihe igenda nijoro ntizakugeraho ibyo uzabirebesha amaso ntibizakugeraho yes turabizi ko mw'abana b'Imana turi ry'Imana mumenye ko turarinzwe abanyarwanda turarinzwe Imana iri mu ruhande rwacu Imana ishimwe cyane nta kibi kizakugeraho dufite amasezerano menshi biri buri munsi hari ijambo Imana ikubwira ngo witinya icyo kikwasama icyo kigutera ubwoba icyo kimeze nk'aho kiguhangayikishije witinya ntugire ubwoba nuko ku mutima ntucibwe intege n'ibyo ubona yes ushobora no kuba uyu munsi wa none kunyumva ukaba wagaragariweho ibimenyetso cyangwa se ukaba wagiye mu bitaro witinya
na aguri bupfe n'izina rya Yesu ahubwo Yesu afite ubuzima abamwakire muri we harimo ubuzima yakubiswe inkoni nyinshi muri Yesaya 53 kugira ngo ubashe kugira ubuzima buzira umuze iriya mibyimba ye niyadukirisha birashoboka ko ushobora kuba wagerwaho n'indwara cyangwa n'ikiza cyangwa se n'icyo cyorezo Yesu ariko amaraso ya Yesu Kristo aracyakora ibitangaza aracyakiza indwara humura witinya uyu munsi wa none ndagusengera mu izina rya Yesu ngo wakire gukira kuko muri Yesu harimo imbaraga zikomeye cyane arabavuga ngo hahirwa uwihangana akageza imeruka uwihangana ugeze imeruka uwazakizwa kandi ubu butumwa umva iryo jambo ubu butumwa bwiza tubabwira twirwa tuvuga bamwe mukabukerensa abandi mukabyita ko ari iby'abantu batize twara nize abandi bakabyita ko ari iby'abantu badafite ibyo gukora abandi bantu bakabyita ko ari iby'abantu baciriritse oya ubu butumwa bwiza tubabwira buzigishwa isi yose mu isi yose iki ni ikirero iki gihe niki ni igihe cyo kubwiriza ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza niki ubutumwa bwiza ni ubutumwa buhindura abantu bagahinduka imitima bagahinduka ingeso zabo icya kabiri ubutumwa bwiza bwuzuye niki ni ubutumwa bukiza abantu indwara niba urimo uranyumva mu izina rya Yesu narwaye ugomba kwakira gukira niba ari uvumwe ugomba kuvumurwa ukabona umugisha w'Imana ubutumwa bwiza buza buhindura ibice byose icya gatatu ubutumwa bwiza buza buguhereza deliverance bukubohora bukakubohora ukabahoka kuri buri ntuza buri kintu cyose cyakuboshye ukabahoka ubwo nibwo butumwa bwiza ubutumwa bwiza bugomba kwigishwa mu isi yose ngo bubu buhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera kwize ubu tuvugana buri muntu wese ashobora kureba akamenya ati koko igihe kimwe byabinda barokore bavuga bizaba dore byatangiye no kuba igihe kimwe koko Yesu batye batubwira azaza yes buri muntu wese ubu ngubu wasanga hari n'umuntu wumvise radio umucyo bwa mbere hari abantu njya mbaza Yesu ujya wumva radio umucyo ati reka da radio umucyo sindayumva na rimwe ni ukuvuga ngo ntashobora gufungura radio ivuga iby'Imana arabyirenze bibiri iravuga ngo nzagukina ku mubyimba ibyo watinyaga bikugezeho kuko ngo wirenze amagambo yanjye ibyo nkubwira urabyirenza hari abantu birenze ubutumwa bwiza baba badashaka no kubyumva ariko uyu munsi wa none ngira ngo hari ushobora kuba wakangutse ukabasha kumva ubutumwa rero ukimara kumva ubutumwa bwiza bwacire wakire Yesu akubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe niryara kubera umwami umwami arategeka umwami afite icyubahiro umwami afite ubutware n'igihe ubuzima bwawe uzabuhe uzaha agaciro Yesu mu buzima bwawe bwa buri munsi aho ujya hose isaha ku yindi ukamuha agaciro niryari uzaha Yesu agaciro n'igihe uzahindura imivugire yawe imitekerereze yawe n'igihe uzahindura imigendere yawe wasambanaga ntuzongera gusambana wibaga ntukiri kwiba wavugaga nabi ntukiri kuvuga nabi mbese ubuzima bwawe bwahindutse icyo nicyo Yesu ashaka nuko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri icyo Yesu agambiriye nuko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri ukakira Yesu mu buzima bwawe kandi reka mbabwire abantu bamwakire ntabwo twicuza listen carefully abantu bamwakiriye ntitwicuza dufite amahoro ntidufite ubwoba ntidufite gutinya habe na gato ariko umuntu utarakiriye Yesu umuntu udafite Imana mu buzima bwe ahorana ubwoba ikintu cyose kije kimutera ubwoba ariko iyo ufite Yesu akumara ubwoba nyaboneka ubutumwa bwiza n'igihe bugiye kuvugwa reka mbabwire hari ibyo dushobora kwishura tukababwira by'imbere mukamenya ngo ubutumwa bwiza bugiye kwamamara hirya gatoya mu myaka mike mikiri imbere hagiye kubaho ububyutse buzatuma ubutumwa bugerana hari na ba bandi ye na ba bamasayi bajya mu ishyamba baba mu ishyamba iyo kureba n'abandi babandi baba ahantu kure cyane na hahandi bibiliya itemewe ubutumwa bugiye gupenetratinga ubutumwa bugiye kuhagera ijambo ry'Imana rigiye kugera kuri buri muntu wese ubwo nibwo imperuka izahera kwize ubutumwa ubu butumwa tubabwire
bukwiriye kwigishwa amahanga yose. Nyabuneka ntugakeresa ubutumwa. Nawe wabwumvise Bibiliya iravuga ngo nimugaherwe impano y'Imana kugira ngo muyipfushe ubusa. Ubu butumwa ni impano nziza y'Imana ituruka ku Mana. Ubu butumwa tubabwira ni zahabu ikomeye, harimo zahabu, harimo zahabu y'igiciro gikomeye. Ntubukerense, ntubupfushe ubusa. Dore nkubwira Imana iguhayagaye kugira ngo wisuzume, kugira ngo wisubireho, kugira ngo kuko urupfu rwatungura n'isaha n'isaha. Ntabwo uzi igihe uzavira mu mubiri, ntabwo uzi igihe bizagendekera. Rimwe uzahagarara imbere y'Imana. Ese ubutumwa wumvise wabukoresheje iki? Mbwira abantu bari mu rusengero ariko badahindura characters zabo, abantu badahindura imyumvire yabo, abantu badahinduka, ukaba umaze igihe kirekire mu rusengero ariko nawe wirenze ijambo ry'Imana, ukomeza gufatana n'abasambanyi, wicarana n'abagambanyi, ugendana n'abakobanyi, iyo abandi bakobarana nawe uba urimo urakobana. Reka nkubwire, nawe umaze igihe mu rusengero, bamwe bitwa abapagani bo mu rusengero, namwe ni igihe cyo kugira ngo mwisubireho, ni igihe cyo kugira ngo muhindukire. Ubu abantu benshi barabatijwe, abantu benshi bitwa bafite amazina y'amakristo, ariko wareba mu ngeso zabo ibyo bakora ugasanga nta bukristo burimo. Nyabuneka ubu butumwa bwiza bugomba kwigishwa abaremwe bose. Nawe bukirakuragarukiye, hindukira kandi uhindure, hindukira ureke gukora nabi, wige gukora neza. Bibiliya ivuga ngo iki muri Yesaya rimwe? Bibiliya iravuga ngo nimuze tugarukire Uwiteka, nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarya. Nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarya. Simfite gushidikanya ko ibi bintu biza ari ikintu kije gukangura abantu ngo barekiraho gukora ibyaha. Hari ibintu biza ari nk'ibihano, hari ibintu biza yesi bishobora kuba bitaje ari nk'ibihano, siko mvuze, ariko n'ibihano bijya biza. Hari igihe Imana igira ireba ubutinganyi, ikareba ibyaha bikorerwa mu isi, ikareba ukuntu abantu bakeresa ubutumwa, Imana ikababara, ikaba yateza ingorane zikagera mu bantu. Icyo Bibiliya iravuga ngo iki rero? Bibiliya iravuga ngo ni inteza mu kiga, ikaza ikarimbura abantu. Ni inteza, ni ndamuka nyinzi imvura, ishuri imvura ntigwe, gateza ingorane, gateza akagungu n'ubusukira, ngateza inzige. Abantu bitiriwe izina ryanjye bakabyitegereza bakicisha bugufi, bakerekerera urusengero, bakanyambaza. Nzabumva ndi mu ijuru mbakirize igihugu, nzabakiriza isi, nzabakiza icyago cyari cyabateye, nzabakiza mukiga, nzabakiza akaga kari kabajeho. Niyo mpamvu nk'itorero duhamagarirwa kwisubiraho, tukisuzuma. Bibiliya iravuga ngo twakwisuzumye ntitwagibwaho n'urubanza. Iki ni igihe cyo kwerekera ivure, tukareba Imana, tukerekeza amaso yacu ku Mana, tugatabariza isi. Yesu wacu ashimwe. Uwibaga ntakongere kwiba. Nyabuneka muhindukire. Mwige gukora neza, mwe gukora nabi. Yesu agiye kugaruka aravuga ngo muzabona intambara, nimuwasi intambara muzabona ibyorezo, muzabona inzara zizabaho, hazabaho ibishyitsi mwarabibonye. Nta kintu Yesu yavuze kiba kidutunguye, hari n'ibindi bikiza. Ese bizaza bisanga uhagaze he? Bizaza bisanga uri hehe? Uri muranyumva? Ndagira ngo mfashe kuvuga ubutumwa bwiza. Abana b'Imana ikimana iguhamagarira ni igihe cyo kubwiriza ubutumwa bwiza. Yesu yaravuze ngo mugende mu mahanga yose mubwirize abaremwe bose ubutumwa bwiza, abemera bakumvira, mubatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye. Aravuga ngo kandi ndi kumwe namwe kugera imperuka y'isi. Imana yacu idufashe kandi Imana itugirire neza. Oh haleluya! Ni igihe cyo kuvuga ubutumwa bwiza. Ntabwo ari igihe cyo kurya tugahaga gusa. Ntabwo ari igihe cyo kugira ngo abantu bavuge ibinezeza abantu. Ikinezeza Imana kandi nawe cyakunezeza ni ukugira ubuzima bushya.
nukugira ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu, nukukizwa ukamenya ukuri, nukuhinduka ugahindukira kandi ugahindura n'ebende wacu. Bende wacu barapfa badakijijwe bakarimbuka, abaturanyi bacu barapfa badakijijwe bakarimbuka, abantu benshi bararimbuka, ariko wari ukwiye guhaguruka tukavuga ubutumwa bwiza, tugafatanya tukagenda ku mahanga yose. Ufite WhatsApp yikoreshe, ufite Facebook yikoreshe, ufite uwo muturanyi utari wamenya Yesu, mubwirize ubutumwa bwiza. Ugendana n'umuntu utakijijwe, mubwirize ubutumwa bwiza. Ni igihe cyo kugira ngo ubutumwa bwiza bw'Imana bukende, bwuzure amahanga yose, bugende ku isi. Agera hepfo aravuga ngo ubwo muzabona ikizira kirimbura ngo cyahanuwe n'umuhanuzi Daniel gihagaze ahera. Ni igihe tugezemo ujya abakiranirwa cyangwa se abantu bakorana n'umwanzi, cyangwa se ni igihe tugezemo ugasanga umuntu wanduye umupagane ahagaze ahera kandi Imana ikateteka. Ibyo byarahanuwe, ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera, n'ibindi biri mu bubiko. Uyu munsi wa none ikizira gihagarara ahera, icyanduye kigahagarara ahera. Ni igihe ukwiriye kwisuzuma umurimo w'ubutambyi uri gukora. Ese n'uwukora ariko ufite ikizira? Ese nuri kudiyakona ariko ufite ikizira? Ibizira byarinjiye mu nzu y'Imana, gukiranirwa kwarinjiye mu nzu y'Imana, ibizira biyoboye abandi, ibizira bitinyuka kwinjira mu nzu y'Imana. Nyabuneka muhindukire, mumenye ko Yesu agiye kugaruka. Tegura ubugingo bwawe, tegura ubusima bwawe, tegura umutima wawe, itegura kugaruka kwa Yesu, itegura ukora ibyiza, itegura ukora ibyo Yesu agutegeka, ibyo Yesu akubwira, bari ibyo ukora. Mani habwe icyubahiro. Ibi byose bigaragaza kugaruka kwa Yesu. 31:25 haravuga ngo umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika be afite ubwiza bwe, nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe, amahanga yose azateranirizwa imbere ye, abarobanure nk'uko umwungeri arobanura intama hehe mu ihene. Intama azazishyira iburyo bwe, nayo ihene azazishyira iburyo, ihene azazishyira ibumoso, intama azazishyira iburyo. Umwami azabwira abari iburyo bwe ati, nimuze mwebwe abo Data yahaye umugisha uhereye ku kuremwa kw'isi. Reka nkubwire mwana w'Imana, wowe mukiranutsi, wowe uri muri gahunda yo gukiranuka, nkubwire ko uhawe umugisha ukomeye cyane. Wahawe umugisha, kuba muri Yesu ni umugisha. Haleluya. Nta mugisha uruta kuba muri Yesu. Niyo waba utunze ibyo mu isi byose ariko ukaba udafite Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, nta mugisha ufite pe. Yesu yaravuze ngo umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi ariko akamburwa ubugingo? Kutagira Yesu ni igihombo. Azabwira abari iburyo ati, muze abo Data yahaye umugisha, kuko nari ndwaye muransura, nari muzimbaye muransura, nari nshonje muramfungurira, nari nambaye ubusa muranyambika. Basi avuga bati, twabikoze ryari? Igihe mwabikoreraga bamwe boroheje, ni njye mwabikoreraga. Uyu munsi wa none urabuturanye n'umuntu ukarya wowe, ariko we akabura icyo kurya, ukambara wakabura icyo kwambara. Ni igihe cyo gusura abari mu nzu z'imbohe, ni igihe cyo kwambika abatambaye, ni igihe cyo kugaburira abashonje. Ibyo iyo ubikoze ni imirimo Imana ikunda cyane, ni imirimo Yesu akunda. Azavuga ngo nari ndwaye muransura, murankemurira. Hari abantu bababaye, abo bantu bababaye igihe cyose ubakoreye neza, ni Imana ubukoreye neza, Imana irabikunda cyane. Imana irabishaka cyane. Imana iba umugisha. Data wa twese ndagushimiye, niba urwaye ufataho ubabara, ufataho urwaye ngusengere muri aka kanya. Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
mpagaze mu butware n'ubushobozi mpabwa n'ijambo ry'Imana, ndafata miri imbaraga z'umwijima ndazikubita hasi mu izina rya Yesu. Ndirukana imyuka mibi mu muntu uri kunyumva, ndirukana indwara, ndirukana ibyorezo, ndirukana buri mbaraga zose z'umwanzi. Igiti cyose dato mwijuru atateye kirandurwe kuri buri muntu wese waruri kunyumva. Amateka y'umuntu waruri kunyumva nahinduke muri aka kanya, abone a turn around, abone impinduka mu izina rikomeye rya Yesu. Kandi uko nsenga muri uyu mwanya, ndirukana icyorezo cya coronavirus muri iki gihugu no mu isi mu izina rya Yesu Kristo. Turahagarika buri mbaraga yose y'umwanzi mu izina rya Yesu Kristo. Turahamagara ubwiza bw'Imana n'icyoro cy'Imana kugira ngo kigote iki gihugu. Ukuboko kwiza kw'Imana kugaragare muri iki gihugu ndetse no mu mahanga yose. Urakoze icyubahiro kibi cyawe Data, bimenyekane ko ari wowe Mana yacu, izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Murakoze cyane. Imana iwe umugisha. Yari Pastor Janvier mwari muri kumwe nawe. 0788 681 8. Iyo ni nomero.